Turabasuhuje kandi tubashimiye ko muri kutwumva, namwe aho muri ndizera muri amahoro. Mbere yuko dutangira ndagira ngo mbibutse mwibuke gukora subscribe munatange n'ibitekerezo. Nyabuna iyi channel ni iyacu tuyiteze imbere. Umugani tugezeho ni umugani w'umugabo wariwe n'igisimba. Habayeho umugabo azana umugore babyarana abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu yitwaga Bihembe, umukobwa nawe akitwa Nyiranjababa. Bukeye rero se w'abo bana ajya kwasa inkwi mu ishyamba, igisimba cyumvishe umuntu uri mu ishyamba kijya kureba, gisanga ari wa mugabo. Igisimba kiramubaza kiti yewe wa mugabo we, ninde wakohereje kuza kwasa inkwi muri iri shyamba? Umugabo ati ntawe. Igisimba kiramusumira kimucamo kabiri, igice kimwe kirakirya, ikindi kikirekera aho ngaho kirigendera. Nuko cyikorera inkwi kijyana n'indyankwi, kibijyana iw'uwo mugabo gitura inkwi, kiravuga kiti nimungaburire. Kigenda kihinduye se w'aba bana cyari kimaze kurya. Barakigaburira kiti simpaze, barakigaburira nuko barakibwira bati nta bindi, bamaze kubibona nyine. Nuko nacyo kibwira uwakigaburiraga kiti aho ujya hose ndakurya. Igisimba kiramufata koko kiramurya. Kirangije kijya kuryama iruhande rw'abana. Abana bamaze gukura rero, abana bakajya basigara ku rugo, bakajya kuvoma, bagakora n'indi mirimo isanzwe, ariko babana n'icyo gisimba. Nuko igisimba nacyo kikajya kijya kuzana intumbi z'abantu cyakoraga mu mahambiro kikazirya. Nkiri aha ngaha rero, kera nta marimbi yabagaho rusange cyangwa no guhamba mu ngo, umuntu yarapfaga bakamushyira mu kirago, bakamujyana bakamujugunya ahantu mu ishyamba. Kera nyine amashyamba yari menshi cyane. Nta muntu bahambaga mu rugo cyangwa hafi yo mu rugo, barabajyanaga bakajya kure. Iyi mpyisi rero n'ibindi bisimba byabaga birekereje bireba aho bajugunya bapfa bagize gute, nuko. Ngo buke rero ba bana baragicika barigendera. Igisimba rero kirabakurikira. Kibonye abahinzi kirababwira ngo nibagifatire abo bana. Abahinzi nabo babaza abana bati yemwe bana mwe murava he mukajya hehe? Abana barasubiza bati data yari inzige ya Rwigwegwe, yishwe na Rwango rwo mu ishyamba. Turagiye iyo dawe yagiye i Bugarama no kwa Mihunde ya Nzobe. Yego dawe turagiye. Barababwira ngo nibajye mu rugo rwari imbere yabo, baragenda nabo ba bana nyine bamaze kuhagera bahurira mu rugo na ba bantu nyine bari bagiye kubatabara. Cya gisimba rero nacyo kiragera kiravuga ngo kivuga kiririmba ngo nimumpe abana banjye, nimumpe abana banjye, ko mbese ko cyababuze. Nuko barakibwira ngo nikibe kiretse bagifungurire. Igisimba kiremera. Bakibagira ikimasa cyiza barateka, bacanira n'imigera. Baragiha kirarya. Kirababwira ngo nibace agatoki bakuremo ibintu byabo byose. Nuko ba bantu rero barababaga bavanamo bya bintu byabo byose n'ibintu byose byari cyari cyaragiye kirya, ibyacyo birangirira aho ngaho, gipfira aho ngaho. Nuko sinjye bahera rero hahera umugani. Inama twakura muri uyu mugani ni iyihe rero? Inama ya mbere ni ugukenga. Uyu mugabo wagiye gututira mu ishyamba kandi yari abizi ko harimo inyamaswa y'inkazi iryana, noneho akaninjiramo kure cyane akagenda wenyine, nyabuna nawe ahantu wumvishije inkuru mbi, ahantu wumvishije hakururuma, ahantu ubona abantu bazibukiriye, ntukajye upfa kuhiyahura nta makuru ahagije uhafitiye, nta mbaraga n'ubushobozi uhafitiye bwo kubasha kuhihanganira no kuhikura. Inama ya kabiri twakura muri uyu mugani rero ni ukwirwanaho. Ese wumvishe uko abana babigenjeje? Iyo batirwanaho bari kuzarinda cyangwa cyari kibarindiriye nabo ngo babe kizabarya. Ariko mwumvishe neza yuko birwanyeho, iyo wirwanyeho Imana iragutabara, bahura na bariya bantu babagirira neza. Nawe rero nuhura n'amajurirane, nuhura n'ibyago, ntukihebe, ntugaheranwe n'agahinda, jya wishakamo ibisubizo uko ubishoboye kose. Inama ya nyuma rero twakura muri uyu mugani ni ugutabarana. Bariya bana ntibari bubyishoboze, ariko kubera bari abaturage bahuye, bari abahinzi, bakemera kuva mu murima bakajya mu rugo, bakemera guhimba ariya mayeri, bakemera bagatanga ikimasa cyabo batabazi bari abana, ariko bati ni abantu n'inyoko muntu bene wacu. Batanga ikimasa, barakigaburira, kigwa ivutu, kinanirwa kuhikura, barinda ubwo bagica ngo ibice, bagenda bakuramo ibintu by'abandi cyari cyarariye. Ni umugani nyine, ariko ugana kariho gutabarana. Rero nubona mugenzi wawe agize ibibazo, uri umunyeshuri, wikwemera ko mugenzi wawe arata ishuri kubera utuntu dukeya yabuze. Musaranganye. Niba akugisha inama, umurwaneho. Umuturanyi wafungishije umugabo, umugore, umwana, babe hafi. Ndabashimiye rero, mwari kumwe n'Indashyikirwa Rwema rwa Rukeratabaro, Nkotanyi Iminega rwa Gitinywa. Naho ubutaha, cawu cawu.